Basendereje amahoro n'umugisha ntore z'Imana bana banjye nkunda kandi nshyigikiye mu rukundo rwa data. Mbifurije kugubwa neza muri Uhoraho Imana, ndabashyigikiye kandi ndabakomeje imirimo ikomeye kuko nkomeje kubana namwe kugira ngo nkomeze mbasendeze ubasha bw'Uhoraho Imana kandi nkomeze mbabwiriza umugisha, bityo murusheho kwitangira ingoma y'Imana kugira ngo ubasha bw'Imana burusheho gukwirakwira mu isi yose. Nimwambara imbaraga n'ubutwari, mutwaze kandi mutwarane muri byose, mutwaranira ingoma y'Imana kuko igihe cegereje c'ingororano yanyu kugira ngo muhabwe ibihembo mwaruhiye kandi mwakotaniye igihe kirekire mu butabazi bukomeye kandi mu mbaraga zikomeye mukomeje kugaragariza isi yose. Nimukomere ku rugamba, ndi kumwe namwe ko nkomeje kubatera inkunga, kubatera umwete mu rugendo kugira ngo murusheho gutunganira Imana kandi murusheho kunyura Imana muri byose. Nimuharanire kwamamaza ijambo ry'Imana kugira ngo ubasha bw'Imana burusheho gusenderera muri bose binyujijwe mu bwitange bwanyu bwa buri munsi. Ndabarinze kandi ndinze isi yose mu bubasha bukomeye mu mbaraga zidasanzwe kuko nkomeje gukebura intore n'intumwa zose nzibumbira hamwe mu rukundo rw'Imana kuko ari igihe cyo guhuriza bose mu bumwe bwa data. Ngaho nimukomeze mwambarire urugamba, mukomeze gutsemba no guhirika ikirimbogamizi gituma mwene muntu adataguza ngo atambuka agana urukundo rw'Imana, ahubwo akarushaho kwikururira mu ngeso mbi. Igihe cegereje cyo kugira ngo tugaragaze ububasha bukomeye. Ni igihe cyo kwitwararika kandi ni igihe cyo kwigengesera mu bikorwa by'Uhoraho Imana umuremyi wa byose kuko ari igihe turi kumanura ububasha bukomeye kandi turi kumanura imbaraga zidasanzwe kuko dukomeje kugenda turobanura kugira ngo tugaragaze abakurikiye Uhoraho Imana mu kuri kandi tugaragaze abakurikiye Imana mu buryarya kuko benshi biyoberanyije mu maso y'Imana bakagira ngo hari aho bakinga Uhoraho Imana, nyamara mwene muntu yirengagiza ko Uhoraho Imana ari wahanze ibiri mu isi byose kandi wahanze ikiremwa muntu acengera amagufa no mu misokora akarebera hose icyarimwe mu bubasha bwe. Igihe kiragereje kugira ngo isi yose igengwe n'urukundo rw'Imana kandi igengwe n'ububasha bukomeye bw'Uhoraho Imana umuremyi wa byose kuko Uhoraho Imana aje kwitegekera isi kandi aje kuyigenga mu bubasha bwe bukomeye. Ni igihe cyo guhagarara ku mazamu yanyu kuri buri wese muharanira gusigasira ibyiza mwahawe n'ijuru ryose kuko mwahawe ububasha bukomeye kandi mwahawe imbaraga zidasanzwe kugira ngo imirimo y'Uhoraho irusheho kwigaragariza bose kandi irusheho kubonwa na bose. Ni igihe cy'imirimo ikomeye kandi ibikorwa bidasanzwe turi gukorera mu isi yose mu buryo bw'agatangaza kuko intore n'intumwa zose zashyizweho ikimenyetso buri wese agomba guhagarara mu mwanya we kandi bose agakina mu kibuga nk'umukinnyi ko ntawe uzakina mu mwanya wundi. Niyo mpamvu rero mugomba guhagarara nk'intore zatojwe n'ijuru ryose mugatambuka nta kibakanga kandi mukagenda nta kibakangaranya mu rugendo rwanyu rwa buri munsi mu bubasha bw'Imana kuko mwahawe byose kandi mukegurirwa byose n'ijuru ryose. Kiruta byose tukurukira kubana namwe, kwifatikanya namwe muri uyu murimo kandi muri ibi bikorwa kugira ngo ububasha bw'Imana burusheho kwigaragariza bose. Nimukomeze mwambare muberwe ku rugamba kuko mwambitswe n'ijuru ryose mukambikwa umwambaro w'urugamba kugira ngo mukebure kandi muhindukirize abarangaye n'abari guseta ibirenge mu rugendo kuko ari igihe cyo gushibura kuri buri wese utuye isi mu kwihuta mu mbaraga nyinshi cyane kuko nta gihe cyo gutinda mu makoni kandi nta gihe cyo gutinda mu mayira. Ni igihe cyo kwihuta mu mbaraga zikomeye kandi mu bubasha budasanzwe kuko Uhoraho Imana yasendereje isi yose urumuri rwe kandi akayisendeza ububasha bukomeye kugira ngo buri kiremwa cyose gituye isi kirusheho kugendera mu rumuri kandi kirusheho kuba mu butungane bw'Uhoraho Imana. Nimwishime kandi munezerwe kuko muri kumwe n'abamarayika mukaba muri kumwe n'abaziranenge b'Uhoraho muri uyu murimo kandi muri ibi bikorwa. Abatagatifu twese tukaba twunze ubumwe namwe mu mbaraga zikomeye. Nimuzirikane ko mutibereyeho ubwo mubereyeho isi yose kandi mubereho imbaga itabarika y'abatuye isi kugira ngo buri wese yinjizwe mu rukundo rw'Imana kandi bose yinjizwe mu bubasha bukomeye bw'umuremyi wa byose ruhanga wahanze byose kuko aje kuyobora byose mu rukundo rwe. Nimukomeze rero mutege ibiganza mwakirira imbaga nyamwinshi y'abatuye isi cyane cyane abubitse ibiganza nkana badashaka kwakira ububasha bw'Imana bakirengagiza ko Uhoraho Imana ijisho rye rihora kuri buri wese agenzura imirimo ye kandi agenzura ibikorwa bye mu kiremwa muntu. Hagowe wese wahawe ibyo yahawe bityo akabyubikaho icibo aho kugira ngo akoreshe ibyo yahawe neza kandi abisigasire nk'ikirezi gikomeye akarushaho kunyanyagiza kandi akarushaho gutoragurizwa iby'umwanzi. Igihe kiraje kugira ngo buri wese aryozwe ikibice kuko mwene muntu ikibi camwibasiriye kandi camwigaruriye. Igihe kigeze kugira ngo dutsembe byose mu bubasha bukomeye kuko wanze kumvira ku neza azumvira ku nabi kubw'ububasha bukomeye twamanuriye mu isi kuko ari ububasha bwo kurohora no gutabara buri kiremwa cyose gituye isi kugira ngo cinjizwe mu rukundo rw'Imana kandi cinjizwe mu bubasha bukomeye. Ntore z'Imana abana banjye inshuti zanjye mbabere byose muri uru rugendo kuko mbarinze kandi mbacungiye umutekano kugira ngo ibikorwa by'Uhoraho
birushaho kwigaragaza mu isi kandi birushaho kwigaragariza benshi. Hago bakomeje kubatunga intoki kandi bakomeje kubaryanira inzara bakirengagiza ko mwatumwe n'Uhoraho ubarwanya kandi ubatunga urutoki ubaryanira inzara babigiriye Uhoraho Imana, kuko muri ho mu bubasha bw'Imana kandi mwatowe ku bw'ububasha bw'Uhoraho Imana ko mwasizwe amavuta y'ubutore kandi mugashirwaho ikimenyetso gikomeye. Ntabwo mwene muntu rashobora kuvuguruza umugambi w'Imana, nta nubwo ashobora kubakangaranya kuko murinzwe n'ijuru ryose mu bubasha bukomeye. Namwe rero nimukomeze musigasire ibyiza mwahawe mubifate nk'ikirezi gikomeye, muhore mwitwararitse muri byose ku gatoya no ku kanini. Dore umwanzi afite amayeri menshi kuko ari guhiga bemera kugira ngo arebe ko yabagusha bityo abaca intege mu rugendo. Nimurangamire Uhoraho Imana kandi murangamire ijuru ryose. Twiteguye gukorana namwe imirimo ikomeye, ntabwo muzakorwa n'isoni kandi ntabwo muzakorwa n'ikimwari igihe cyose muri mu rukundo rw'Imana. Igihe cyose mwemeye kuyoborwa n'ububasha bwo mu ijuru nta kizabakura umutima kandi ntacyo kizabakangaranya, kuko ibiruri bisahuzi n'ibyonnyi bibasamiye byose twiteguye kubitsemba no kubivana mu nzira mu mbaraga zikomeye. Nimukomeze mucunge umutekano w'ibyiza mwahawe kandi mubisigasire, kuko mwashizwe mu muzabibu wa data kugira ngo muwicire kandi muwuhire. Wari utohagiye kugira ngo urumbuke imbuto nyamwinshi bityo mutunge amahanga yose kandi mutunge isi yose. Igihe kirageze kugira ngo dutsembe kandi duhirike mwene muntu ibimurangaje kandi mwene muntu ibimuteye kureba hirya no hino byose tuje kubivana mu nzira, kuko ubukungu nyabwo twabumanuriye mu isi mu mbaraga zikomeye. Mwene muntu atunze byinshi byiza by'agaciro, nuko ahumye amaso adashaka gufunguka kugira ngo abone ibyo byiza, kuko hari byinshi twatengeneje mu isi kandi akaba ari byinshi twamanuriye mu isi, kugira ngo buri kiremwa cyose gituye isi cyakira imbaraga z'Uhoraho Imana kandi cyakira ububasha bw'Uhoraho Imana, kuko Uhoraho Imana yamanuye byose kandi yatanze byose. Iyo yatanze ntabwo yisubiza, nta nubwo yivuguruza ku ijambo rye, kuko isezerano ryose yagize arihagararaho bityo akarisohoza igihe cyateguwe kandi cyagennye, bityo akuzuza umugambi we mu kiremwa muntu. Ni mwe maso ntore z'Imana nshuti zanjye nkunda kandi dutaramanye kuri uyu munsi, nunze umwe namwe mu mbaraga zikomeye, kuko uyu ni umunsi w'urugamba turi gukora imirimo ikomeye kandi tukaba turi mu bikorwa bidasanzwe bireba isi yose, cyane cyane ikiremwa muntu gituye isi cyose, kuko ari igihe cyo guhagarara mu kwemera mu buryo bw'agatangaza. Ntawe uzahamya urukundo rw'Imana rero mu mwanya wa mugenzi we, niyo mpamvu buri wese agomba guhagarara ku maguru abiri agahagarara nk'intore yatowe kandi yatojwe iby'urugamba kandi byo kwitangira ingoma y'Imana, bityo buri wese agahagarara mu kwemera agahamya urukundo rw'Imana kandi agahamya ibyiza by'agatangaza Uhoraho Imana akomeje kugaragariza isi yose. Nimuhamagarare mu myanya yanyu kandi muhagarare ku mazamu yanyu, ndi kumwe namwe, ndabashyigikiye kandi ndabakomeje muri byose. Nunze umwe namwe mu mbaraga zikomeye kugira ngo dukomeze turwanirire roho nyamwinshi, kuko benshi bari guturwa bambaye bakiruka inyuma y'ikibi, nyamara cyari igihe cyo kwinjira mu rugo ruhire rutagatifu Uhoraho Imana yagennye kandi yateguye, kuko twafunguye amarembo mu buryo bw'agatangaza kugira ngo abana bose bisanzure kandi bisange mu rugo. Niyo mpamvu rero tugiye kubahuza mu mbaraga zikomeye kandi mu bubasha budasanzwe, kuko Uhoraho Imana ahuriza bose mu rukundo rwe, abatari kumenyana kandi abatandukanyijwe n'umwanzi bose bagahurizwa hamwe mu rukundo rwe. Nimukomeze rero mwibumbire hamwe muri byose mu bikorwa by'ubutatu butagatifu, kuko bwurukiye kubana namwe no kwifatikanya namwe muri uyu murimo kandi muri ibi bikorwa, kugira mukomeze kwerereza no kuzamura roho nyamwinshi mu butungane bw'Uhoraho Imana, kugira ngo roho zose zitunganire Imana kandi zinyure Imana muri byose. Nimwizere ijambo ry'Imana kandi mwizirike ku bubasha bw'ijuru ryose, kuko mucungiye umutekano mu buryo bw'agatangaza n'ingabo zikomeye, kandi mukamugendana nazo mu bikorwa bidasanzwe mu rugendo rwanyu rwa buri munsi. Ngaho nimukomeze mujye mbere mu rukundo rw'Imana, ibyo mwasize ntimukabisubireho, nimubyange mukurikire urukundo rw'Imana kandi murwizirikeho mu buzima bwanyu. Nanjye niteguye kubarwanira muri byose kandi niteguye kubatera inkunga, kugira ngo mbashoboze byose kandi mbabashishe byose mu rukundo rw'Uhoraho Imana umuremyi wa byose. Mbifurije umugoroba mwiza, ibihe byiza ntore z'Imana. Nimukomezanye mu rukundo rw'Imana kandi mushigikirane mu butabera, bityo urukundo rw'Imana rushaho kwigaragaza muri mwe, kuko mwagizwe icitegererezo, bityo mugirwa indorerwamo bose bagomba kwiroreramo urukundo rw'Imana, ko mugomba gusakaza ububasha bukomeye mu isi yose. Nigeraho kugira ngo buri kiremwa cyose cyakira ububasha bw'Imana, mwene muntu yabikunda atabikunda, kuko buri kiremwa cyose gituye isi kigomba kugendera mu gushaka kw'Imana kandi kikayoborwa n'ijambo ry'Imana mu bubasha bukomeye, mu mbaraga zidasanzwe dukomeje gusendereza isi yose. Kuri uyu munsi hamanutse ingabo zitabarika zagose isi mu bubasha bukomeye, kuko turi mu mirimo ya data kandi tukaba turi mu bikorwa bya data bikomeye bigomba kugaragarira bose, kuko hari ibimenyetso bidasanzwe bigomba kugaragarira bose, kugira ngo mwene muntu abone ububasha bukomeye, ko Uhoraho
Imana yiyoboreye isi mu bubasha bwe kandi mu mbaraga ze, mu ntumwa ze yatoye kandi yatoje mu rukundo rwe. Mbifurije kugubwa neza muri Uhoraho Imana. Amahoro y'Uhoraho Imana nakomeza asendeye mu buzima bwanyu no mu mibereho yanyu ya buri munsi, musheho kunogerwa n'ibyiza by'ingoma ya Data mwishimye kandi munezerewe, ntakagira ikibatera umwaga kandi ntakagira ikibakura mu rukundo rw'Imana, ahubwo iteka muhore munezerewe kandi mushishikaye ku murimo kuko mwawuhawe n'Uhoraho, kandi ibihembo mukazabihabwa n'Uhoraho Imana nyir'ijuru wahanze byose, kuko yiteguye kubagororera kandi yiteguye kubahorera mu buryo bukomeye, ibarwanya nibahiga byose akabyegeza akabivana mu nzira, bityo abanzi banyu akabagaragariza ububasha bukomeye. Mwebweho rero nimurangwe n'urukundo, mu bwitange bwanyu mwitangana urukundo rukomeye, abagirira nabi kandi ababifuriza inabi mubifuriza neza, kandi mubagabire amahoro mukesha Uhoraho Imana, kuko hari byinshi mukomeje kugabirwa kugira ngo namwe mubisendereze isi. Ni igihe cyo gukoresha ibyo mwahawe byose, kuko mwoherejwe ku rugamba kugira ngo mwitangire imbaga itabarika y'abatuye isi, bityo buri wese arusheho kubona ububasha bw'Imana bukomeye. Amahoro, amahoro, ibihe byiza. Ndabashigikiye kandi ndabakomeje, turi kumwe muri byose. Ndi Mutagatifu Yosefu. Amahoro y'igisagirane y'Uhoraho Imana akomeza asendereye mu buzima bwanyu no mu byanyu, muhorane ibyishimo n'umunezero muri byose mwitangira ingoma y'Imana. Amahoro, amahoro, ibihe byiza, turi kumwe. Ndabakunda kandi ndabashigikiye ntore z'Imana. Amahoro, amahoro.